Kizo, Kizo. Kibite. Sawa. Kamera chani. Makuru gawe. Makuru gawe ni meza. Ikibibazo mfite ibazo muri uru rugo rwanjye. Iyo mfite ibazo bikomeye mutazamubona ngenda mukagira ngo nduze. Muracaga se. Ubu ndi guhambira nge ndagiye. Bikoraje. Rugo rurananiye nge mvaga ku kazi nagera mu nzu ngumva umugore atange ngo tuzata. Igihe nikigera tuzata ngibaza ngo umugore wanjye agiye bikanjanga ukumva n'abana ngiwacu heza ndakumbuye cyane umugore wanjye ni indaya ubwo ashaka kunsiga mu rugo ngo ajye mu rugo rw'undi mugabo none se wa mugani yagiye uhora aririmba ngo tuzata adafite ahazata kandi aho njye namukuye wambwira ko nta babyeyi agira ngo ndabe ngiri inama mwe ngiri inama ngiye ngiye kuruvamo ngende basi uwo mugabo azaza ari umusange mu babane basi mbareba ahubwira ngo njye kuraho ndazi aho kubwira njye kuraho utazi ndabyoza mukarubana ariko ndimo ukabona umuntu ibintu byamucanze ngo ni inzoga ni ukuri kw'imana ni ibibazo nzi ko ndanzoga umwe agase dore mutugize abasinzi ngize amahirwe ndakubonye mwari kuzavuga ngo nagenda ababwiye naho ndahukanye igendere ahubwo aho kugira ngo agende aba ari we utorongera ahubwo wowe watorongera uko biri kose kamugeze imbere mwa n'ibibazo.